twongeye kubasuhuza bakundwa bacu, tuguma dushimira urukundo rudasanzwe mukomeje kutwereka. Twarabiyemeje, twarabihaye, kandi koko ntabwo tuzigera tubatenguha n'umunsi n'umwe. Uyu munsi mbafitiye igistori, ni igistori kirimo isomo ridasanzwe, ni igistori gitangaje, ni igistori muri bwumve mukavuga muti iyi si ihishe byinshi. Hari igihe ubuzi yuko ibyuza ari byuzi, ariko hari byinshi uba utaramenya. Niyo mpamvu mbwira abantu rero batarakora subscribe, nyaboneka mukande subscribe, mukore no kunzogera iri ku ruhande kugira ngo mutazajya mucikwa n'ibyiza byinshi tugenda tubagezaho. N'abatindiye nagumye nicisha hirya hino, reka tujye mu gistori cy'uyu munsi. N'umukobwa bamwita Shamira. Uyu Shamira rero yaduhaye igistori cye. Shamira atuye hehe? Shamira yibera aho bita mu Bufumbira. Abazi mu Bufumbira ni mu gihugu cya Uganda, ariko aho hantu mu Bufumbira bavuga ikinyarwanda, cyangwa se abanyarwanda n'abafumbira barumvikana. Ni ururimi rumeze nk'aho rujya kumera kimwe, dore ko iyo Bufumbira mu gihe cy'abami, Bufumbira yahoze ari igice cy'u Rwanda. Abazungu mu kugabanya rero, Ubufumbira busigara kuri Uganda, u Rwanda rusigara ukwarwo. Ariko mu by'ukuri abafumbira ururimi turumvikana, cyangwa se ururimi rw'ikinyarwanda n'ururimi rw'igifumbira bashobora kumvikana. Niyo mpamvu rero uyu Shamira yaduhaye igistori cye, yibera hariya mu Bufumbira muri Uganda. Hari mu Bufumbira rwose dufite abakunzi benshi bakurikirana ibi story mu buryo budasanzwe. Sasa uyu Shamira nyuma yuko yumvishije ibi story byinshi, nawe yavuze ati numvishije muvuga ibi story, reka nanjye mbakubita igistori noneho muvuge muti ibi ni ibiki biba muri iyi si. Hano bagira ubwoba rwose. Shamira yatubwiye ngo iki gistori kiraza kubahahamura. Shamira yiberaga hariya mu Bufumbira. Yari agejeje imyaka yo gushaka umugabo, cyangwa se ya myaka yo kurambagizwa, dore ko ari umukobwa rwose mwiza, ahubwo umubonye wagira ngo ni umunyarwandakazi wa wundi rwose usa neza, uteye neza. Hariya rero mu Bufumbira, of course batangiye nyine baramubonaga ko hari inyenyeri imurikira mu Bufumbira, ari we Shamira. Abasore bisukiranya mu rugo baza gutereta, abafite amamodoka, abafite amapikipiki, abafite amahirigisi, abafite amabisi, abafite amaduka, abafite ibikorwa bidasanzwe bakora, bazaga mu rugo kwa Shamira kwiyerekana. Shamira nawe akabareba, akababenga, kuko yabonaga harimo abagabo bakuze, abagabo bafite ibida. Murabizi umuntu yamaje gufata agaceri, bamwe na bamwe babandi badakora siporo, inda igera igihe ugasanga ni nini bitewe n'utubyeri na twa tuburushete two mu maresitora. Hari harimo abagabo bameze gutyo. Shamira kumva nta nyuswe. One day Shamira yagiye mu centre. Mu kujya mu centre mu mujyi, ajya mu iduka rimwe ricuruza imyenda bita Gomez. Gomez ni imyenda y'Abagande, twayigereranya n'imikenyero y'inaha mu Rwanda. Hari ubukwe yagombaga gutaha bwa mugenzi we, ajya mu iduka ricuruza Gomez, cyangwa se imikenyero y'Abagande. Ni nk'imikenyero, reka tuyite imikenyero kugira ngo turusheho gusobanukirwa. Sasa uyu Shamira mu kugera muri iryo duka yasanzemo umusore bigaragara ko yari nyiraryo. Baramwakira ambwira ati urashaka Gomez imeze gute? Umusore amuhitiramo ibiki n'ibiki. Afata agura Gomez, amaje kuyigura umusore aramubwira ati wakishyura kuri telefone, mobile money.
umukobwa yishyura kuri telefone. Mu kwishyura kuri telefone umusore yahise abona nimero ye. Sasa uyu Shamira mu kuva kugura Gomez yabonye uwo musore yumva aramukunze cyane. Aragenda, ariko nk'uko mubizi abakobwa ntago yakubwira ngo yagukunze, ariko yumvaga umutima we wishimiye uwo musore nyiri iduka ricuruza izo Gomez. Yaragiye mu kugenda ejo ajya mu bukwe bwa wa mushuti we. Mu kujya mu bukwe bwa wa mushuti we bigeze nka 8 agiye kubona hari nimero imuhamagaye. Yaritabye. Abajije umuntu umuhamagaye ati urinde tuvugana. Aramwibwira, aramubwira ati ni hantu waguriye Gomez. Ati nimero yanjye. Ati se cyagiye unyishyura ntago uzi yuko wishyuye ukoresheje telefone? Nimero yawe nyine narayisigaranye. Ati nibuka uyu Shamira nawe uyu musore hari uburyo yari yamukunze umukuntu. Yumva ibyishimo biramuranze. Ati ni wowe? Ati atoke. Araganira ati umusore ati rwose narakwishimiye, nabonye n'umukobwa mwiza bintu nk'ibyo. Ati atoke. Batangiye gukundana. Tudatinze kuko tugumye gutinda twavuga iki gistori bukira bugacya. Batangiye gukundana, batangira kumenyana bidasanzwe. Uyu musore atangira kwereka Shamira abashuti be, kumwereka umuryango. Shamira nawe atangira kumwereka abashuti be, kumwereka umuryango. Finally rero yaje kumwereka ababyeyi be. Ababyeyi be babwira Shamira ati finally ndabona utuzaniye umusore rwose mwiza umeze neza. Uwo musore nawe ntiyatinze, yarababwiye ati ahubwo ngewe muri tayari ngo mfate irembo ko umwana wanyu nshaka rwose kumushyira mu mago. Nkuko mubizi rero Shamira, abumva iryo zina muraza kumva ko ari izina ry'Ikisilamu, ndetse n'uyu musore nawe yari umuyisilamu. Nkuko mubizi rero ubu bukwe bw'abayisilamu ntago bajya mu bintu byinshi, ni pafu ibintu bakura mu nzira. Bakoze ubukwe bajya kubana umugabo n'umugore. Bageze igihe cyo gutera akabariro. Sasa mu kujya gutera akabariro, umva bari mu cyumba iki n'ibiki. Mu kujya gutera akabariro umugabo aramubwira ati rero ibi bintu ntago twabikora, reka tuzimye itara. Shamira wenda yagize ngo ni isoni ni iki, ntiyabyitaho cyane. Bazimya itara, bakora ibyo bakora. Ndetse uyu mugabo wari washatse uyu Shamira niwe wamwambuye ubusugi. Shamira bari babakobwa bakuze bitwararika, bari babakobwa bakuranye ubwitonzi budasanzwe, batajya mu bintu byo gusambana. Niwe wamwatse ubusugi, bakora ibyo bakora mu bubabare bwinshi. Bararyama. Iminsi yari 10. Ariko bajya kubikora, umugabo wa Shamira buri gihe akamubwira ati tuzimye itara. Bakazimya itara, bagakora ibyo bakora. Bayohana bagahana nyine. Rumva bari bashakanye, bari babyemerewe kwiririra itunda igihe bashakiye, bakaryitunda bagashotorana, bakumva uburyo imibiri icyo yaremewe nyine bakaryoherwa nacyo. Abumva ibistori muri abantu bakuze mwoka byaramwe, mwituma mvuga ibintu byinshi mudatuma nteshuka nkava ku murongo w'ibyo ndi kuvuga. Bakomeje ubuzima, ariko Shamira atangira kwibaza impamvu umugabo we iyo bagiye gutera akabariro azimya itara. Bitangira kumubera ikigeragezo. Atangira kubaza umugabo bati kuki iyo tugiye gukora ibyatuzanye mu rugo cyangwa se ibyatumye duhuruza imiryango, kuki umbwira ngo tuzimye itara? Umugabo ati buriya kiriya gikorwa biba byiza iyo mugikoze mutarebana. Tutarebana? Si uri umugabo wanjye se? Sindi umugore wawe se?
kuki se umbwira ngo kubikora tutarebana ngo ibiki n'ibiki? Umugabo agasobanura ibintu ariko Shamira akamureba akavuga ati urimo urambeshya. Sasa Shamira ako kantu ko kuzimya itara ntago yagakunze iyo bajyaga mu gikorwa, ntago yagakunze. Yumvaga ahubwo bajya babikora barebana, buri wese akareba undi. Kandi noneho ntago umugabo we yajyaga amwemera ko babikora bya bindi byo kumanywa, oya, ni nijoro gusa. Nijoro bakazimya itara. Shamira rero yakomeje kugira amatsiko yibaza impamvu umugabo we aba ashaka ko babikora mu kijima, babikorera mu kijima. Mwoka byaramwe ibistori biba ukwinshi. Time yarageze ngo bajye muri bya bintu by'abagabo n'abagore. Umugabo ati zimya itara, ararizimya. Batangira kubikora. Mu gutangira kubikora, mwibuka uyu Shamira yashakaga kugira ngo amenye nyirizina igituma umugabo we bashaka ko babikora bajimije amatara. Muzi byabaye. Shamira yamujijishije asa nk'umwisomeshaho n'ibiki yamubwira ati mugabo uretse manze ngo yereke udukoryo baba aba urumva yaraza ahantu bacanira itara. Of course inzu uza ahantu bacanira itara niyo haba ari mu kijima. Yese ahaguruka yirukanka bagiye gucana itara. Umugabo aramubwira ati buretse gucana itara udakora ishyano wa mugore we, ndakwinginze buretse. Noneho Shamira yagiye kumva yumva umugabo aramubwira ati buretse gucana itara. Aba aravuze ati nawe itondo utamuruma. Shamira barabaje umugabo ati kuvuga ngo itondo utamuruma ni igice uri kuvuga kitanduma. Umugabo aramubwira ati ndakwinginze mbabarira wicana iryo tara ndagusabye, ndakwinginze. Umugore ati uyu munsi ngombe menye impamvu utuma nakora iki, dukora ibintu amatara ajimije. Umugabo aramubwira ati mbabarira ndakwinginze, mbabarira ndakwinginze. Shamira ati uyu munsi ngombe mbimenye abacanye itara. Mu gucana itara muzi ikintu yabonye. Murabizi abantu bafite agaceri cyangwa se abantu bubatse agaceri baba bafite ibitanda bya metero nk'ebyiri kuri ebyiri. Burya igitanda cya metero ebyiri kuri ebyiri niyo umugabo n'umugore bakiraramo ewana barara mu gice gito kabisa. Bashobora kurara nko muri metero imwe, indi metero ikaba urumva barara banegeranye. Urumva bari gukora bya bindi byabazanye cyangwa se gukora bakirigitana bumva n'uburyo itunda riryoha, baba begeranye. Hakaba hari igipariti kindi gisigara hehe hirya. Mu gucana itara muzi icyo Shamira yabonye. Yabonye inzoka nini iri ku buriri mu gipariti cyo hehe cyo hirya. Shamira ubwoba bwaramwishe, abura hari igitira, abura aho yirukankira. Agiye gusohoka umugabo we ahita afunga icyumba, ahita afata n'imfunguzo zifata mu ntoki. Aramubwira ati umugore wanjye nta hantu ujya. Ati nari narabikubwiye, nari narakubwiye ati sinshaka ducana itara, none ukoze ishyano ucanye itara. Shamira ugira ngo yari agifite ubwenge. Ni hahandi ubwoba buba bwakwishe wabuze icyo ukora. Inzoka iri hariya rwose iri kubareba. Ariko nk'uko mubizi burya ubwoba hari igihe ugira ubwoba ariko ukayoberwa igitumye ubwoba bushira. Ubwoba bwatangiye kugenda bumushiramo gake gake.
gake gake. Byagenze gute? Iyo famiye y'umugabo wa Shamira yari famiye ikize. Sasa Shamira yabajije umugabo ati iyi nzoka bimeze bite, iyi nzoka iri hano bimeze bite? Umugabo aramubwira ati umbabarire, ngiye kukubwira ibintu, ariko igihe uzabivuga uzamenye yuko iherezo ryawe rigeze. Nuramuka ubibwiye abantu bo mu muryango cyangwa se ukabibwira inshuti zawe, uzamenye yuko ibibazo bibaye ibibazo. Sasa muzi icyabaye. Umugabo aramubwiye ati iyi nzoka ureba yari inzoka nini rwose, iyi nzoka ureba ni impanga yanjye cyangwa se ni umuvandimwe wanjye. Shamira ati inzoka Shamira yatinyaga inzoka, ariko aho ngaho agatima kari kugenda kagaruka ati iyi nzoka yikure hano cyangwa uyice. Umugabo ati ntago nakwica impanga yanjye, ati iyi nzoka twavutse turi babiri mu nda ya mama, ndetse ari papa ari na mama barabizi yuko hari umuvandimwe. Shamira ati ni gute wagira umuvandimwe w'inzoka? Umugabo we yaramubwiye ati iyi nzoka ahantu yavuye ni hehe. Yatangiye kumusobanurira aho iyo nzoka yavuye. Nta handi rero iyi nzoka yavuye. Mama we na papa we bashakanye ari abakene. Muhite mwumva naho ubukire bwo kuri uyu musore aho bwakomotse cyangwa se umuryango we. Bashakanye ari abakene. Mu gushakana ari abakene bakajya bapagasa bagashaka amafaranga, ariko bakabona ntagwira. Ibigeragezo byaje kubatera bibaza impamvu batakira cyangwa se batagira ku mafaranga. Baje kujya ku mupfumu, arabaragurira abaterera inzuzi. Umupfumu wa danje, umupfumu arababwira ati ngiye kubaha ubukire, ariko ubu bukire ngiye kubaha, umwana muzabyara muzamubyarana na twin we cyangwa se impanga ye. Ati iyo mpanga nta yindi izaba ari inzoka. Ati kandi iyo nzoka nimuramuka muyishe n'ubukire bwanyu buzahita bubura bwose. Umugabo yasobanuriye Shamira. Mu gusobanura Shamira aravuga ati ibi ni ibiki? Umugabo aramubwira ati rero iyi nzoka kuva uyu munsi uyimenye nkaho ari murumuna w'umugabo wawe, uzajya uyihorera, izajya iba hano ibici n'ibici. Ati rero kugira ngo mbigufashemo, reka nkwereka akantu nguhereza ukanywe ubundi utuze. Yaragiye afata azana akantu kari mu gacupa amusukira mu gakombe aranywa. Mu kunywa uyu Shamira yatangiye kubaho ya nzoka atayitinya, ndetse asezeranya umugabo we yuko atazigera ibyo bintu abivugavuga. Mu kumusezeranya yuko atazigera abivugavuga, bakomeje ubuzima. Noneho mu gukomeza ubuzima ntago bongeye kujya bakora bya bintu by'abantu bakuru amatara ajimije. None bari basigaye babikora amatara acanye, ariko mu kubikora ya nzoka ikabira aho ngaho ibareba ibitegereza ibyo barimo. Shamira noneho we yatangazwaga n'ukuntu umugabo we iyo babaga bari kubikora yabwiraga ya nzoka ati muvandimwe turabona ibi bintu ukuntu biryoshye, muvandimwe urabona uburyohe ndimo. Shamira yatangiye kujya kumenyera yuko azajya bikora ya nzoka ibareba. Iyo babaga batangiye gushotorana, gukirigitana, iyo bageraga mu cyumba bicaye nta kintu bari gukora,
baganira gusa cyangwa se n'iki n'iki. Ya nzoka yabaga yihishaga munsi y'igitanda, yajyaga munsi y'igitanda, ariko baba batangiye ikintu kijyanye n'igikorwa kijyanye na biriya bintu bijyanye no gutera akabariro, inzoka ikahita izamuka ikaza ku buriri ikabareba, bagakora ibyo bakora. Shamira yatangiye kuryoherwa no kumenyera ubwo buzima. Baje kubyara umwana w'umuhungu. Mu kubyara umwana w'umuhungu, life yarakomeje ndetse n'ubukire bukomeza kuba ubukire. Shamira aryoherwa n'urugo rwe. Sasa mu kuryoherwa n'urugo rwe, nk'uko mubizi, amafaranga yavuye kwa Sekibi cyangwa se ibyavuye kwa Sekibi, igihe kiragera Sekibi akabyisubiza. Byaje kugenda gute? Papa we na mama we wande w'uyu musore washakanye na Shamira, ndagira ngo hano tugendane neza. Ba bandi bazanye bagiye kuraguza cyangwa se kujya mu bapfumu ngo bashaka ubukire, bikarangira ya nzoka ije aho ngaho. Mu buryo butunguranye cyane baje gukora aksida, bitaba Rurema. Mu kwitaba Rurema, mwibuke ni bo bateje icyo kibazo. Mu guteza icyo kibazo, bakimara gupfa, Shamira n'umugabo bari bagiye batashye, bageze mu rugo basanga na ya nzoka yapfuye. Aho ni baramenya amakuru yuko papa na mama b'umugabo wa Shamira bitabye Imana, basanze ya nzoka yapfuye. Bakibona ko yapfuye, umugabo wa Shamira yararize yikubita hasi, ibindi bakira aho. Telefoni birasona ibabwira ati mama na papa we bakoze aksida. Uyu mugabo wa Shamira yahise amenya ko bakoze aksida, bakitaba Rurema. Ari nayo mpamvu na ya nzoka yahise yitaba nanjye kuvanga inzoka yahise yitaba Rurema. Inzoka nawe yari yapfuye. Nta kindi kintu cyabaye. Umugabo wa Shamira ntabwo yababajwe n'ababyeyi be, ahubwo yababajwe cyane n'iyo nzoka. Ndetse iyo nzoka yagiye kuyishingura ahantu hameze neza, hiyubashye mu masambu ye, ayikorera imihango. Bashingura n'ababyeyi bande, n'ababyeyi b'umugabo wa Shamira. Ubuzima bwarakomeje, ariko ibijyanye n'imigisha bitangira kuyoyoka. Amaduka umugabo wa Shamira yari afite atangira kugenda, akajya kumva iduka rimwe ryahiye, kumva irindi ngo abajura baje bibi bintu. Baragenda barakubitika. Mu gukubitika, umugabo wa Shamira bitewe nuko yari atakaje umuvandimwe we ari uyo ya nzoka, ntabwo yongeye kugira ibyishimo. Burya ubukene iyo buje ugatakaza ababyeyi bawe, hakaziramo n'ubukene, hakaziramo no gutakaza umuvandimwe we, dore ko iyo nzoka yari umuvandimwe we, yari impanga ye, ntabwo yongeye kugira ubuzima bwiza. Nawe yararwaye. Mu kurwara aza kwitaba Rurema. Shamira ubuhamya bwe buteye agahinda. Yitabye Rurema, gusa yitaba Rurema musigiye abana babiri b'abahungu. Shamira rero bitewe nuko ababyeyi be batari bafite icyo babaye, yavuye muri ya nzu y'umugabo we, yarayigurishije ku mafaranga makeya, ajya kugura ahandi hantu yagiye kugura mu mujyi wa Masaka. Abazi umujyi wa Masaka utaragera Kampala, niho yagiye kwibera, atangira ubuzima bushyashya. Abana be bamaje kugira imyaka 12, undi afite imyaka 14, yibarira n'abana be, ndetse ntago afite gahunda zo kongera gushaka umugabo. Hari abagabo benshi bamutereta, ariko we akabatera umugongo. Ntago aba yumva ashaka abagabo. Sinzi impamvu aba yumva adashaka abagabo, ntawamenya.
uyu Shamira rero nabwiye ko ni umufumbira wumva ikinyarwanda ndetse akunda kumva ibisitori bidasanzwe tubagezaho umunsi ku munsi. Nawe rero yahisemo kudusangiza ubwo buhamya bwe buteye agahinda, ubuhamya bwe bubabaje. Ingo rero muzibona kuriya zirimo amaprado, ingo mukazibona zirimo amarange rover, ingo mukazibona zishashagirana, ariko ibibera munsi y'amabati cyangwa se ibibera munsi y'inzu, ibibera inyuma y'amarido biba ari byinshi. Hari igihe ubona ukabona umuntu yarakize uramwifuje, ariko ugasanga afite icyatumye ubukire bwe buboneka. Iki gistori kirimo isomo ridasanzwe, kirimo byinshi byo kumenya, kirimo byinshi byo kwiga. Turashimira cyane Shamira, umufumbira wibera hariya Masaka, mu mujyi wa Masaka, n'abana be 2 kuba adushangije iki gistori cye. Babwira ngo nawe uramutse ushaka kuduha gistori cyawe watwandikira kuri 0783868682, ubundi ibintu bikagenda fresh. Twarabiyemeje, twarabihaye, kandi koko ntabwo tuzigera tubatengwa n'umunsi n'umwe. Muhorana na Bukarifu, nguma mbifuriza kugira imigisha iva ku Mana mu byo mukora byose, muhirwe mu byo mushaka kugeraho, abumva ibisitori mwese mu bigereho. Reka tubonane ubutaha, bye bye.